Mena official muri gahunda y'amakuru agezweho tugiye guhera kuri no nkuru igira iti Perezida Kagame yavuze ko umwe mu barwanyi ba FDLR baherutse gushyikirizwa u Rwanda ari we wishe nyina wabo Rosalia Gicanda. Mu kiganiro mukuru w'igihugu yaherutse kugirana n'umunyamakuru Mario Nofolo yagarutse ku kibazo cy'umutekano muke burasirazuba bwa Kongo, avuga ko u Rwanda rumaze imyaka myinshi ruhangayikishijwe n'uko umutwe wa FDLR wakoze jenoside ukomeje kwisuganya ufashijwe na leta ya Kinshasa. Yavuze ko ibyo biba ibihugu hamwe n'imiryango mpuzamahanga irebera, atanga urugero ku buryo MONUSCO imaze gukoresha asaga miliyoni 40 z'amadolari mu bikorwa bitazanira amahoro akarere. Mu byo yavuze MONUSCO ijijisha igakora harimo no gufata bamwe mu barwanyi ba FDLR ikabohereza mu Rwanda, naho ibindi ikaba ntabyizi nta n'ibyo ibona. Umunyamakuru yahise amubwira ko hari inkuru yumvise y'umujenerali wazanywe mu Rwanda mu minsi mike ishize. Perezida Kagame yungamo ati yego uriya niwe nakubwiye wishe mama wacu. Ni ahantu mu kiganiro Perezida Kagame yigeze avuga izina ry'uwo mujenerali, ariko usesenguye neza ibyavugwaga ukabihuza n'ibiherutse kuba ko ari Brigadier General Gakwerere yavugaga. Brigadier General Jean Baptiste wari umunyamabanga mukuru w'umutwe w'iterabwoba FDLR n'abandi barwanyi bawo 13 baherutse gushyikirizwa u Rwanda n'umutwe wa M23 nyuma y'uko bafatiwe mu mirwano yaganishije ku ifatwa rya Goma. General Gakwerere yabwiye ikinyamakuru igihe ko kuva ku ishingwa rya FDLR yari umuyoboke wayo, ati nabaga muri FDLR kuva yabaho. Gakwerere yavuze ko yavukiye mu yahoze ari Kigali Ngari, ubu ni muri Kanyinya Ishyorongi. Mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, Gakwerere yari afite ipeti rya Liyetona, akaba umwe mu basirikare bakoreraga mu ishuri rya Ofisiye rya ESO Butare, aho yizerwaga cyane na Kapiteni Nizeyimana Ildefonsi wari umuyobozi wungirije waryo. Bivuga ko Gakwerere yahawe inshingano iyo kuyobora abasirikare bashya bitwaga New Formula biciye abatutsi benshi muri za bariyeri n'ahandi hantu mu cyahoze ari Butare. Gakwerere ni umwe mu basirikare boherejwe na Kapiteni Nizeyimana mu rugo rw'umwamikazi Rosalia Gicanda baramwica. Anakekwaho uruhare mu rupfu rwa Habyarimana Jean Baptiste wayoboye perefegitura ya Butare. Tariki ya 20 Mata 1994 nibwo umwamikazi Rosalia Gicanda yishwe nyuma y'itegeko rya Kapiteni Ildefonsi Nizeyimana wari mu kigo cya Ecole des Sous-Officiers muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Nizeyimana yafatanyije n'abandi basirikare barimo Lieutenant Colonel Muvunyi Tarisisi n'abo mu kigo cya gisirikare cya Ngoma cyayoborwaga na Lieutenant Ildefonsi Hategekimana, ndetse na Gendarmerie yayoborwaga na Major Siriake Habyarabatuma ndetse n'interahamwe. Icyo gihe mu bagiye mu rugo rw'umwamikazi Rosalia Gicanda rwari hafi y'ibiro bya komini Ngoma harimo Lieutenant Bizimana bitaga Rwatsi. Lieutenant yari afite iryo peti icyo gihe Gakwerere, ndetse na Kaporari Aloyizi Mazimaka ndetse na Dr Kageruka. Mu rugo rwe abahageze ahagana saa 5 z'amanywa basanze abandi bahigwaga harimo Jean Damascene Paris ndetse na Marie Gasibirege Aurelia, Mukaremera Calixte Kayigamba ndetse na Ildefonsi Sidia. Harimo kandi Uzamukunda Grace warashwe ariko ntiyapfa, aza no kurokoka, yitabye Imana nyuma ya jenoside azize urupfu rusanzwe. Niwe watanze amakuru ya nyayo y'uburyo umwamikazi Rosalia Gicanda n'abo bari kumwe bishwe. Butare Gicanda yabayeho mu buzima bworoheje, aho yabanaga n'umubyeyi we ndetse n'abandi bagore bamufashaga imirimo itandukanye. Ubwo abasirikare babasangaga mu rugo batwaye Gicanda n'abagore bari kumwe babajyana nyuma y'inzu ndangamurage y'u Rwanda, barabarasa barapfa ndetse banasahura ibintu bitandukanye. Kapiteni Nizeyimana yahamijwe icyaha cya jenoside n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, ahanishwa igifungo cy'imyaka 35. Ku rundi ruhande Lieutenant Colonel Muvunyi yahamijwe icyaha cya jenoside, ahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 15. N'amakuru yacu aho tugiye gukomereza kuri no nkuru igira iti M23 yihanangirije abagabo bakubita abagore.
Manzi Ngarambe Willy visi guverineri ushinzwe ibijyanye na politike ubuyobozi n'amategeko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru yagaye abagabo bakubita abagore babo abaha gasopo uzafatirwa muri iyo migirire mibi azahanwa by'intangarugero. Ni ubutumwa yatangiye igoma ku munsi mpuzamahanga w'umugore wizihizwa buri mwaka tariki ya 8 Werurwe. Manzi yagaragaje ko guhana abagabo bakubita abagore ari imwe mu nzira zo guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina no kubaka umuryango utekanye ushingiye ku bwubahane n'ubwuzuzanye. Yavuze ko ubuyobozi bwiza buhera mu muryango by'umwihariko umugore kugira ngo akagira uruhare kuko ari ipfundo ry'uburere. Yerekanye ko gukubita umugore byafashwe nk'ibisanzwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bindi bihugu bya Afurika, ariko ko ibyo bikorwa bibi bikwiye gucika burundu. Yashimangiye ko umugore areshya umugabo nk'uko bafashanya mu iterambere ry'urugo areshya n'umugabo nk'uko bafashanya mu iterambere ry'urugo ndetse n'iry'igihugu, nubwo hari abagabo babahozaho inkoni abandi bakabafata nk'abana babo. Ati umugabo akubita umugore uyu munsi umufitiye ubutumwa bubi, nta mugabo wemerewe kongera gukubita umugore. Yavuze ko umuco wo gushyingira abana b'abakobwa bataruzuza imyaka y'ubukure ugomba gucika burundu mu bice bigenzurwa na M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange. Ati mureke abakobwa bige, baba batwara indege, baba inyenyeri, babe abajenerali, baba ba guverineri, abaperezida, ibyo byose abazabigeraho babize. Yatunze itoroshi ku bakoresha baka ruswa igitsina abagore kugira ngo babahe imirimo, ababwira ko amazi atakiri yayandi kuzafatwa azahura n'urukuta rw'amategeko. Manzi yavuze ko kuva kuri Majoro Generali Sultani Makenga n'abandi bayobora FCM Ventura bari maso mu guha umutekano abagore haba mu ngo zabo, mu mihanda no mu kazi. AFCM Ventura igaragaza ko yifuza ko abanyekongo bakwiye kubana batishishanya nk'uko byari bimeze mu myaka ya kera, aho umuntu yacumbikaga ahageze akazamanirwa bwacya agakomeza urugendo. Nimena official mu makuru agezweho ahangaha. Reka dusoreze mu Rwanda kuri ino nkuru igira ati inyubako z'ikigo nderabuzima cya Musambira gerereye mu murenge wa Musambira ni mu karere ka Kamonyi cyafashwe n'inkongi yangiza inyubako zacyo ndetse n'ibikoresho bitandukanye. Byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa 12 Werurwe 2025, aho iyi nkongi yibasiye isuzumiro, ibitaro, ibiro by'umukozi ushinzwe mukuru, data manager ndetse n'ahandi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musambira Nyirandasaba Christine yatangaje ko iyi nkongi yangije cyane ikigo nderabuzima, gusa ngo kubw'amahirwe nta muntu wahaburiye ubuzima cyangwa ngo akomereke. Yagize ati hatangiye hashya mu isuzumiro, bikomereza ahakorera umukozi ushinzwe imibare mu kigo ndetse n'aho abarwayi babaga baryamye twita ibitaro. Urebye hangiritse cyane. Yakomeje avuga ko nta muntu wakomerekeyemo cyangwa ngo aburiremo ubuzima kuko abarwayi barimo bose bahise babasohora. Yongeye ko inyubako yose isanzwe iri mu bwishingizi, bityo ko ibyangiritse byose bizishyurwa. Ahangaha dusoreje amakuru twe twabateguriye. Mukomeze mugire ibihe byiza cyane, munogerwe n'ibiganiro Imena Official ikomeje kugenda.